Banyarwandakazi muraho Kristo Yesu yakozwe ubwo uyu munsi none Perezida Paul Kagame n'abanyarwanda mu gihugu cy'u Rwanda bagiye kwizihiza umunsi wo kwiboha Kagame we noneho yabihuguye ngo baracyari babandi baracyari babandi we nande baracyari babandi se ni Kayumba Nyamwasa baracyari babandi se bari kumwe na Patrick Karegeya baracyari babandi se bari kumwe na Rusagara baracyari babandi ni bande banyarwanda banyarwandakazi ngo turacyari babandi ubu ni Kagame uri kwivuga aracyari babandi we nande aracyari babandi ni Kayumba Nyamwasa aracyari babandi ni Patrick Karegeya baracyari babandi ni Pastor Bizimungu baracyari babandi ni Seth Sendashonga baracyari babandi we nande ubwo bamwe mu banyarwanda mu gihugu cy'u Rwanda bagiye kwizihiza ku nshuro ya 27 umunsi wo kwiboha bakiboha bakongera bakiboha Kagame yavaga turacyari babandi mu bigaragara biragaragaza ko Kagame na ubwe atishimye yiboshye kurenza abo yaboshye bibeshye ko bafashe ubutegetsi bibeshya ko bari ku ngoma ariko Kagame ababaye kurenza abo yaboshye FPR yafashe ubutegetsi igira ngo iratsinze ariko bariboha baracyari babandi hamwe na Bamporiki baracyari babandi hamwe na General Rwarakabije baracyari babandi hamwe nandi yibeshya arenga umupaka General Rwarakabije aramubwira isasunzu yibeshya arenga umupaka Bamporiki aramwereka icyo rwabaye mureke rero kuko bamwe mu banyarwanda twamaze kwibohoza tukaharanira uburenganzira bwacu tukavuga ukuri tubanze twumve Ben Rutana ngo Afurika warakuzitse ariko turi kuyumva munyemerere tuve dufate ikirahure cheese kuko turimo turayigana ku rwego abanyarwanda bagomba kubana kandi noneho tukagira intsinzi ifatika munyemerere turi kumva ino ndirimbo uwo ari wese aho ari afate ikirahure kuko niko bigomba kugenda Un bebè ne fa bakenjoyinga urwego bagezeho rw'imiyoborere ati turacyari babandi turacyari za nyeshyamba turacyari babandi badafite aho bava naho bagana turacyari babandi bari mu ishyamba nubwo mutubara ku buyobozi ariko turacyari za nyamaswa FPR imaze imyaka 27 ku butegetsi ariko iracyari inyeshyamba Evoda bivuga neza ati FPR ni agatsiko k'inyeshyamba kitwaje intwaro muri aya masaha nibyo Kagame ari kuvuga turacyari babandi baracyari babandi we nande aranibeshya ati ntabwo akiri babandi babandi barwaniye urugamba rwa FPR Inkotanyi harimo Kayumba Nyamwasa babandi barwaniye urugamba rwa FPR Inkotanyi harimo Joel Mutabazi babandi barwaniye urugamba rwa FPR Inkotanyi harimo Bunyenyezi babandi barwaniye urugamba rwa FPR Inkotanyi harimo Seth Sendashonga babandi barwaniye urugamba rwa FPR Inkotanyi harimo Pasteur Bizimungu baracyari babandi we nande baracyari babandi we nande Kagame witubeshye ntabwo mukiri babandi uri wenyine uri izuri ntabwo mukiri babandi wize uteye ubwoba ega igihugu cy'u Rwanda we ubwo abandi ari kubyina intsinzi wari mu ishyamba ngo turacyari babandi muracyari babandi wowe na enorme deprime umugabo utakimenyaho icyerekezo kiri muri imagine ko umugabo amaze imyaka 20 ari kubyose ari muri turacyari babandi turacyari babandi turacyari babandi kandi nabwo abeshye ngombwira aho Robert ari uraho aririmbaga indirimbo za gisirikare
ntago mukiri babandi ahubwo nureba nabi bamuri cyakume aragukubita umuhoro cyane ko se na nyina bavuze ko sinyiga se jenoside ntago mukiri babandi nkuko ukorana n'abicanyi bagenzi bawe bamuri iki barwara kabije muri kumwe bamunyuza muri kumwe badani munyuza ibabandi wowe nandi uri kumwe nandi urabwirande ko abanyarwanda bose bakwikije ko nabari baje hari barimo bakunena bagize imana bagukira uracyari babandi wowe nandi bana b'u Rwanda rero uyu munsi rero ni insinzi ku banyarwanda aho tubona ko uwita uza mu isura y'ubuyobozi bw'igihugu ari ku rwego rwo kudeprima ari ku rwego rwo kutamenya aho ari aracyageza ko akiri mu ishyamba kandi mu by'ukuri ayoboye igihugu ariko ntabwo abizi yavuye mu ishyamba ariko ntiryamuvuyemo aracyari inyeshyamba nta burere ntabwo azi urwego afite nawe ubwe nta kimenya aho akandagije ibirenge aracyari babandi we nani Kayumba mutakiri kumwe abanyarwanda bakuvuyeho ba micombero bakuvuyeho nta gukiri wawe mukiri babandi ahubwo usigaye wenyine wowe n'abicanyi bawe uyu munsi rero ku itariki nyezi ukwezi kwa karindwi ni umunsi wo kwiboha kw'abanyarwanda ariko no FPR yo n'abayikorera n'akarusho ku kandi bo bariboshye ku buryo uyu munsi none bifuza kwijugunya mu mazi hari n'abantu bamwe bafashe FPR kwibohora bakiri mu gihugu cy'u Rwanda niba ari ukwibohora niba kwizirika fete urugamba rwa FPR umusore rwahindutse kwizirika mu kagozi bamwe mu bo mwatahanye barifuza ko bakwisubirira mu ishyamba barifuza ko bakwisubira mu buhungiro ariko babuze aho banyura babuze aho bagana wenda nimba na mbere mukiri mu ishyamba mwari muri mu gihugu cya Uganda mushobora gutunga mugatunganirwa mushobora kuba Museveni akabakira uyu munsi none ntibishoboka Museveni ntashobora kubakira nta muntu muri FPR Museveni ashobora kwakira ababonye mwese yavuga ati ni babicanyi baje FPR mu by'ukuri bamwe mu buri bo na Kagame ubwe nawe arashaka kwihungira yabuze aho ajya yabuze aho agana nta muntu wamuhungiro Kagame isaga ni mu kihe gihugu ajye Burundi se ajye Congo ajye Uganda ajye mu kihe gihugu cy'abaturanyi bashobora kumwakira nawe ari kwicuza impamvu yabaye perezida ari kwicuza impamvu yabaye umukuru w'igihugu arimo aravuga ati burya nigumira mu buhungiro nkajya njya duce twanjye ariko basi nk'abana Kagame baracyari babandi we nani ngo basubira mu ishyamba muribaza umukuru w'igihugu umaze imyaka 27 atera ubwoba ngo turacyari babandi wowe nani Kagame we nani ku abanyarwanda turabyina intsinzi kuko turimo turakugeraho cyakora nakubwiye ijambo rimwe nakubwiye ngo kubera ubukristu bwanjye niba ushaka guha amahoro abanyarwanda wavuga uti ntanze inda ya bukuru mumporeshe icyo mushaka ngiye mwemere kuzajya mugemurira muri gereza buza kuryama pe kujya nguha ibyo kurya kuko urababaye urarushye wariziritse ugira gutyo wizirika mu kagozi ubu inshuti zawe ni bamuriki ntagukunda urabizi warakabije ntagukunda ngirane ntagukunda Vincent Biruta ntagukunda nta muntu ugukunda mu gihugu cy'u Rwanda uyu munsi wagiye kwizihiza imyaka 27 maze wiboshye wariboshye urongera uriboha wagiye kwizihiza imyaka 27 umaze wiboshye amagambo yawe arabyerekana neza ngo turacyari babandi wowe nani uracyari uropasi mukuru w'igihugu avuga amagambo nk'ayo ngayo turacyari babandi ntawazanye disikuru ihumuriza abanyarwanda uri muri turacyari babandi ntabwo ari byo urabeshya ngibyo by'u Rwanda ngo baracyari babandi ngo tukarwana uburenganzira bwacu kandi uburenganzira ufite wamaze kubwiha baracyari babandi wowe nani ntabwo mukiri babandi bana b'u Rwanda rero uyu munsi uno mumaze imyaka 27 muboshye Kagame n'umuryango we barababoshye agatsiko k'abicanyi kagambiriye gukinzura abanyarwanda n'abanyarwanda birakwiye ko mwibohora ntago Kagame bakiri babandi nta burenganzira baharanira ibyo barwaniye bava muri FPR ntago aribyo bashyizeho bari bararwanya uburenganzira bw'ikiremwamuntu kwishyura ukizana k'umunyarwanda ibyo bita demokarasi
usangira ibyiza by'igihugu usangira ubukungu bw'igihugu guhererekanya ubuyobozi ibyo byose nta na kimwe gihari byose nta na kimwe gihari ahubwo igihari ni ukutoteza abanyarwanda ni ukubica ni ukubabuza amahoro mu by'ukuri ibyatumye FPR inkotanyi ifata ubutegetsi ifata intwaro mu ishyamba nta na kimwe yakoze none umunsi none Kagame biramuyera ivangu baracyari babandi nta jambo ryo guhumuriza abanyarwanda afite ahubwo arimo kubatera ubwoba ntabwo umukiri w'abandi kuko nta rubyiruko nta muntu uzagufasha cyakora uzajyana we na cyumuro mu ishyamba tukiri aho bani na burwanda nababwiye ko njye umunsi nibohoye n'umunsi wicaga Kizito Mihigo nuvuga ngo umunsi wishe Kizito Mihigo Kizito baramwishe ariko ntabwo yicika hari igihe wica umuntu ukagira ngo uramwishe umukiye w'umwuka ariko mu by'ukuri ugasanga ahubwo ntabwo umwishe ahubwo uramuzuye Kizito ntabwo yapfuye gerageze nibohoye ko Kizito Mihigo bamwicaga nibwo nabonye ko igihe kigeze kumva mu bwoba hava mu gutinya hajya ku rugamba rwa politiki hatanga ibitekerezo byanjye kareka gutegekwa n'inda kareka gutegekwa n'ubwoba ahubwo agategekwa n'ibitekerezo byanjye na personalite yanjye na uburenganzira bwanjye ku ngufu ndatinyuka ndaza niba Kagame avuga ngo baracyari babandi ari gukwirakwiza ingengabitekerezo yo kujya mu ishyamba yo kwica abantu kandi mu by'ukuri aravuga ngo baracyari babandi arirwa ashakisha abana bo muri FLN no muri FDL tuyobowe n'inyeshyamba uteye ubwoba ku munsi bishe Kizito niwo munsi nanjye na nibohoye mbohora ubuzima bwanjye mbohora ibitekerezo byanjye mbohora ubumuntu bwanjye nawe nakwifuriza kubohoka mwana w'u Rwanda bohoka wumve kubaho icyari cyo kubaho ntawe ubisaba kubaho n'uburenganzira bwawe kugereja mu gihugu cy'urwa kubye ni uburenganzira bwawe ntabwo uburenganzira umuntu abusaba ntawe umuntu abwaka uburenganzira bw'umuntu niwe we ku giti cye ubuhitamo ugiri ijambo ku burenganzira bwe nawe ndakwifuriza kubohoka nk'uko nanjye nabohotse igihe kinini cyagishize imyaka myinshi cyane numva ibibazo by'u Rwanda bitandera numva ntacyo wavuga ngo bindebe nariyambuye umuntu nariyambuye uburenganzira bwanjye bwo kuba umunyarwanda ariko igihe cyaje kugira mbona ko ahubwo ari njye debile kuko ni gute nshobora kwiyambura uburenganzira bwanjye bwo kuba umunyarwandakazi ngo kugira ngo uriya we akunde abe atunganye aho igihugu cy'u Rwanda ari akarima ke ni uwuhe burenganzira ku rwego ushobora kwemera ko umuntu anyaka uburenganzira bwe ntibikabe naribohoye nibohora ubwo Kizito Mihigo bamwica mparanira uburenganzira bwanjye kuri tariki 12 z'ukwezi kwa kabiri 2020 niyo mpamvu babwira ko njyewe nzajya ndirimba itariki zo kwibohora ku itariki nzajya mvuga ko nibohoye kuko uyu munsi none amateka y'u Rwanda nta hantu hamwe abantu bahuriza buri wese avuga ibye agatekereza ibye nzajya mvuga ko nibohoye ku itariki 12 z'ukwezi kwa kabiri 2020 bicaga Kizito Mihigo nibwo na ubuzima bwanjye nanjye nawe ubohore nawe ubohore ibohore maze twese hamwe kuba ku Rwanda ruboneye kandi rubone umunyarwanda uwo ari wese kuba ku Rwanda ruboneye kandi rubone umunyarwanda uwo ari wese ndibaza ko ejo kuwa gatatu aribwo natanze ikiganiro nivuga ngo abanyarwanda ni batinyuke ndi kubwira abakristo ngo nimutinyuke nimwibohore nimushire amanga y'umukristu nyamukristu yamaze kubohoka akamenya imana ntabwo aba akiboshwe aharanira uburenganzira bwe avuga ijambo rimurimo ntabwo uba ugifite ubwoba kuko uba waramaze kwibohora umukristu nyamukristu avuga ijambo ry'ukuri ntabwo atinya ntabwo yambuka uburenganzira bwe ntabwo arebera ashirika amanga nawe ari mu bice byose urimo haba mu bice bya politiki waba uri umuntu usenga mu rwego rwose urimo mu bice byose birimo by'impande enye z'isi mu gihugu cy'u Rwanda uri umunyarwanda cyangwa umunyarwandakazi ufite uburenganzira bwo kubohora ubuzima bwawe ukisanzura mu rwakubyaye ugatanga ibitekerezo ntutekereze ko ugomba kuba kuba Kagame yadivize ntabwo ari byo uyu mugabo niwe uvuga ngo baracyari babandi ngo bigiye gusubira mu ishyamba bararwanyiza iki FLN cyangwa FDL mwana w'u Rwanda ibohore nanjye nibohore umunsi none abanyarwanda bagiye kwizihiza umunsi wo kwizirika wo kwiboha akagozi ariko Kagame we yagiye kwizihiza umunsi w'akababaro n'agahinda arabeshye ntabwo bakiri babandi ahubwo ni umuti primaire cyane
Kino takira rero kwese kwa kane zo kwese kwa kane 2021 mu cyuko nsimba besha narinda hantu natumiwe ndabwira nti ko byagenda kose mu bari munsi wano nitahire kare njye kwizihiza numva ibyo Kagame yavuze ariko kwari muso ariko abanyarwanda ariko ndi abanyarwanda iyo tunavuga tudasike se abanyarwanda rimwe abantu bazima bazi ubundi umunyarwanda haba mufatira ko umwana bamufagura haba mwiki mu byuko turacyari babati abanyarwanda bahuza ibintu muzima ushobora guhuza abanyarwanda ngo ukore politiki ifatika politiki yazitikurane yatwicanye nk'uyu muntu ibintu ari kuvuga turacyari babandi byo kurasana byo kwicana njye ahantu rwose narinda nabwira mubare kabisa nitahire kare njye iwanjye njye gukora cisi n'abana bibohoye ariko noneho numve n'ibyo Kagame yavuze nibwo njye ngo turacyari babandi turacyari babandi kweri kweri je mwicanye je mwatikuranye amacumu mukicana mukabuzanya amahoro ntago murambi ntago murambi ewan turarambu abo tubyumva kimwe rero haba mu Kristo ubu Kristo turafite tuzi Imana niyo mpamvu tuzadukora ibiganiro buri wa gatandatu byo gusenga kugira ngo cyumwere abakristo katolike cyangwa n'abandi bagende ku cyumweru babanze kumva twamaze kwinjira mu isengesho neza wenda ko none kubasinga umuntu afite igitabo cya Bibiliya ntagatifu mu Kinyarwanda ya rwose yambura ibyo nakibona cyangwa akatima mukadu nacyo kama ikadu aho mwabere mwese njyewe ngenda aza nkitanga hano mwe mutangira kuba afite igitabo cya kiza gatolike mu Kinyarwanda Bibiliya ntagatifu yayima mukadu cyangwa akambwira aho nagikura byazanshimisha vurema izindi bitabo mfite mu zindi ndimi kandi ifuza kugira igitabo gitagatifu Bibiliya mfite mwayumvishije nizatsinze z'abarwa kandi nabibara rwose mu gihe wanjye ntabwo nzi impamvu cyane noneho ikindi abanyarwanda nimwibohore twibohore twaribohore twibohore tujye tujya mu Rwanda duhagaze turi abagore bazima abagabo bazima bafite turi abagore beza turi abagabo beza turashoboye njye mwagende mwubitse imitwe aho hari abantu bajya bajya mu Rwanda ubundi kera kivugana nabo akagera ku kibuga cy'indege atazi niba ari bugaruke akagenda yubaha ahubwo ati ningira Imana nkagera ku kibuga cy'indege ati hari ahantu haba hari abajipe hari abasirikare atewa aturahagira rwose ninda kujya mu gihugu cy'u Rwanda ubitse umutwe ufite ubwoba ko utari bugaruke ubushake gusa nababwiye ko Kagame agiye kujya abafunga muzajya mujya mu Rwanda babafate ibyo rwose ni amakuru mfite niba batambikana ni akazi kanyu mwaje tukibohora ikibazo abanyarwanda bafite si abasajya ikibazo abanyarwanda bafite si abajipe ikibazo abanyarwanda bafite si abasopi ikibazo abanyarwanda dufite ni abayobozi bashobora guhuza abanyarwanda nicyo kibazo abanyarwanda dufite njyewe nicyo kintu nabonye kuko uyu munsi none turi kuryana kubera ubuyobozi bubi bw'ubwa Kagame ntabwo turi kuryana kubera ikibazo cy'aho tuturuka cyangwa cy'aho twavuye turi kuryana kubera ikibazo cy'ubuyobozi buturyanisha cy'abantu bitana ba umuntu akubwira ngo ufite amugonsi amashereka aba jenoside kibaza ku umuntu w'umusore cyangwa umwana w'umugabo kwa ngo ugonsi amashereka aba jenoside kibaza amashereka aba jenoside unasabye kwibera za ideoloji zo gukuraho abantu umuntu tesha umuntu agaciro umuntu akubwira ngo ugonsi amashereka aba jenoside atazi n'ababyeyi bawe atazi n'uburyo bapfuye uko byameze ko atanabazi pe ariko akabubahuka kandi wenda afite ababyeyi wenda acyafite n'ababyeyi babaho bagihumeka ariko agatinyuka kubwira amagambo nk'ayo mba wenda we afite na mama we na papa kandi akuze mumubwira aho u Rwanda ntabwo ikibazo abanyarwanda bafite ari ikibazo cy'amoko cyangwa ikibazo cyo cy'aho duturuka ikibazo cy'abayobozi abanyarwanda muri mu bike dufite mu bushobozi buke dufite mu bukene bwacu twabanamo kandi tukabibanamo neza ikindi kandi tugafashanya abanyarwanda ni komini dufashanya abanyarwanda ni abantu bakundana abanyarwanda ni abantu bashyira hamwe njye niko mbibona niko mbizi sibyo nkuko nababwiye njye nabaye mu gihugu cy'u Rwanda sinigeze ngira ikibazo cy'amoko sinigeze ngira ikibazo cy'uturere sinigeze vrema ntabwo natinye kuvuga ngo abantu hari ibyo basize bavuga ngo kivanga abavana hari ntabwo natinye kamemo gusa navuga ko mama Joshua yambereye mubi gusa navuga ko Patrice yambereye mubi gusa navuga ko James yambereye mubi gusa navuga ko runaka yambereye mubi ntabwo nabitinyuka abanye nabaye beza abanye nagize inshuti nziza inshuti zanjye zagize izindi nshuti nziza nagize abantu bose nabanye nabo ntabwo natinya abantu ngo abantu ngo abanaba ubwoko ubu n'ubu ngo abana oya rwose ibyo byaba
il tecchio subicirilice, birikuba kurwanganu, ahubwo icyo nifuza nuko abanyarwanda bagira abanyepolitike bahuza abanyarwanda mu mpande zose abanyepolitike ariko bakarenga ntibifuze kubaka u Rwanda rwo hambere cyangwa urwo kuko nubaka u Rwanda rwo hambere nk'ikiganiro nzakora mu minsi izaza ntabwo ruzaba ari u Rwanda rwo hambere sitise ndashonga ati bona ntabwo ruzaba ari u Rwanda rwo hambere shipa kwa umwana wo muri FDLR ati bona ntabwo ruzaba ari u Rwanda nikubaka u Rwanda abanyarwanda bose bibonamo u Rwanda rushyashya nirwo nifuriza abanyarwanda baro cisi bana b'u Rwanda kubibohoye muze twibohore tuve mu matiku tuvane mu Rwanda rwiza tujye duseka nimba nabonye n'aka kave cyangwa undi afite akabu yakaza akagwa mu gacuma muze twinywere tukuntu ngiye nikundira n'akwaga ndagakunda ariko do ubu ngubu ndacyahagaze aha ngaha kuko nzi ko ndamutse nkandagiye mu gihugu cy'u Rwanda ubu ngubu ibyaha banshyiraho ni ugupfobya jenoside yakorewe abatutsi ni ukwangisha abaturage ubutegetsi nuvuga ko nzarasa Kagame ugamije gutsinzi no kurasa ubu nuvuga ngo nawe ni igihano nafungwa burundu nkurikije ibiganiro nkora ni uguhita bagira icyaha cyo gufungwa burundu rero ni Kagame ya twatwinywera uyu muvinyo mu gihe tutarabona akagwa k'iwacu keza karyoshye ko mu bitoki mu gihe tukirangaza twatwinywera kangaka ko kuba gafite abatagafite ku mwihangane bana b'u Rwanda nakwishima kubasangiza rwose ntabwo mbiraseho nihangane ngenda gafite aha ngaha nta kundi ndabakunda gusa cyakora abo tuzahura tukabona na gafite tuzagasangira nawe uzaba ufite icyo uzaba ufite cyose yaba amazi yaba inzoga tuzabisangira ariko mu cyo munyemerere icyo ufite cyose mu maboko ukore cheese ukore ku buzima uvuge ko Imana ikindinze ni amahirwe kuba ngibasha guhumeka ni amahirwe uyu munsi ntabwo nkurema nta kiganiro nateguye gitangaje nuko jisa nanjye nifuza kuvuga kuri ntsinzi kuri no kuri no kuri no kwibuha ku itariki enye z'ukwezi kwa kabiri bibiri na makumyabiri na rimwe mbere twajyaga tuvuga ngo twari ihohoye najyaga nzanimiza indirimbo ariko mana yanjye mana ishimwe ko yandokoye mu bayo hariyo nguma mu Rwanda ngo niko kuba ndi mu kazi uko bicya nifuza cyangwa abandi muri gereza simbizi icyo nari kuba ndi cyo simbizi gusa Imana ishimwe Manu shimwe manu shimwe manu shimwe yo so ndabifuriza kwibohora ndabifuriza kugira uburenganzira gutinyuka sibyo dore natwe twaratinyutse gusa twumuntu hari icyo tubaye tinyuka yumve ko Kagame yica ntabwo Kagame yica dore nawe ari deprime hagize Imana yabuhita mu gisasa hari impombo nageze kwaga ngo baracyari babandi baracyari babandi be nanditse arabeshya arabeshya ntabwo akiri babandi ni umugabo uri wenyine ni umugabo ufite ibibazo byo kuba ari izore ni umugabo watakaje inshuti zose ngabo ba Rwigara aratemaguye ngabo ba Dr. Gasakura amuvura ku mutima arakubise arishe mu by'ukuri ni umugabo usigaye wenyine utakimenya icyerekezo iyo ava niyagana wiboshye ari kwizihiza imyaka 27 amaze yariboshye ku buryo agize Imana yabona umushyira mu kagozi agapfa akiyahura ariko azawe ku bandi ariko icyo nizana mwifuriza ni uko yatanga inda ya bukuru agasiga igihugu cy'u Rwanda ari amahoro noneho basi tw'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi kwa zari ibyo tumugenera ariko mu by'ukuri nifuza ko aracyafite ubushobozi n'ububasha bwo kuba yaha abanyarwanda igihugu cyabo bakakiyobora mu buryo bukwiriye noneho basi ibyo yazagenerwa na byatuma n'abana be badukurikiranwa byatuma n'umuryango ubaho neza bose Kagame ntacyo utabonye tanga inda ya bukuru maze umwiryane mu gihugu cy'u Rwanda urangiye ngaho mwongere mukore cheese ndabifuriza kwibohora ndabifuza kugira ubutwari ndabifuriza kuba abagabo n'abagore bahamye ndabifuza kugira kuba abagabo n'abagore bafite ibitekerezo byiza ndabifuriza kuba abagabo n'abagore bafite urukundo bafite amahoro bafite ibyishimo ndabifuriza kugira uruhare rwo gusangira muri bike dufite ariko tukabibanamo neza ndabifuriza kurangwa no gucira bugufi ndetse no kwiyoroshya ndabifuriza kurangwa n'indangagaciro zuzuye urukundo n'ubumuntu ndabifuriza kugandukira imana kandi tugakunda imana ndabifuriza ibyiza by'igihugu cy'u Rwanda imyaka myinshi twamaze abanyarwanda batabana haba mbere ya jenoside yakorewe abatutsi hari abanyarwanda bari hanze ntabwo mbyishimiye burimo ko hari abanyarwanda bari hanze ntabwo nishimiye ko abanyarwanda nk'uwo Kagame na Fred Gisa Rwigema bafashe intwaro ntabwo rwose mbyishimiye ni ibintu bibabaje kuba Fred Gisa Rwigema yarapfuye bamurashe ntabwo mbyishimiye kuba yarapfuye bakagira imitumba ntabwo mbyishimiye ariko rwose umuntu wese avuye ku rugamba ntabwo mbyishimiye kubera politiki y'icyo gihe yari yose mu by'ukuri abanyarwanda baranzwe no kutagira politiki nziza yirebaho yikunda aho kugira ngo wumve abantu ndabifuriza rero u Rwanda abanyarwanda bose bazabanamo
mu moko ayariyo yose hanyuma y'amateka twanyuzemo hanyuma y'ibikomere twabanyemo hanyuma y'ubuzima bugoye cyane butandukanye ndabifuriza vrema kuzabana neza kandi ndabifuriza ko tugomba gukundana. Imana rero ibanzingire mwese ndabakunda abana b'u Rwanda, ndabifuriza u Rwanda tutazongera guterana amagambo, ndabifuriza u Rwanda tutazajya ducyurirana nk'uko kubwira n'amagambo Kagame rwose muvandimwe Kagame Paul Kagame yuvuga n'amagambo ngo muracyari ba bandi ngo mubwira ko utakimwe na Kayumba Nyamwasa ntabwo ari ibintu bishimishije, nakanezerewe mwarafashe igihugu cy'u Rwanda mukakomeza mukabana mugakundana mugasagasira ibyiza by'igihugu ndetse n'abanyarwanda bose bakabibona, ariko kubera politike mbi wazanye yo kubita abantu udufuni, gukubita abantu akundoyi naratandukanye. None uyu munsi none uyu wenyine uracyaririmba ishyamba umaze imyaka 27 mu gihugu cy'u Rwanda, biragaragara ko ikinyiri kiri inyeshyamba kubera ubuyobozi bwawe bubi. So abarebari abagufi afite imisaya miremire, afite imisaya iciye bugufi, ifite amazuru maremare n'amagufi apfindaranye. Mwese ndakunda icyo duhuye, twese turi abantu kandi turi beza mu bushobozi bwacu dufite. Ngaho rero Imana ibangendere mwongere mu kubicyo cyiza kandi mwishimire ubuzima murimo, munezerwe n'ibyiza mufite, munezezwe ko muri Abanyarwanda kandi turi mu gihe kizaza, mu gihe gito tuzaba mu Rwanda rwiza umuntu wese azibonamo. Mucyo rero munyemerere wumve indirimbo Yandera ya Bene Rutabana. Sha Bene Rutabana, imfura zirashize, imfura zirashize ko zirashize z'u Rwanda. Buriya nkunda Bene Rutabana cyane ku buryo utabyumva. Bene Rutabana mu bigaragara sinigeze mvugana nawe, ariko buriya rukundo n'umuntu ukabona ko kamwe umuntu afite ikintu cy'ubumuntu, indoro ye, amaso ye, langaje ye, vraiment afite ikintu cy'ubumuntu. Bene Rutabana ndakuzirikana ku mutima wanjye cyane, uri umugabo nkunda kandi nkabona yuko yihanganisha umuryango we vraiment. Abana batakaje papa muzima, intwari zirashize. Kalisi Sankara uri muri gereza, ndagukunda mwana wa muvandimwe, muvandimwe rwose uri imfura, uri imfura nubwo bagukubise bakakwangiza bakakomeza kutemera nawe ubwawe ukagira byinshi wemera kugira ngo ukize ubuzima bwawe. Ariko Kalisi Sankara uri umuntu nkunda cyane, sinigeze mvugana nawe cyangwa ngo mubone amaso, ariko uri umuntu wangaga akarengane, kanga kubona abandi barengana. Ndagushima ibikorwa wakoze mu gihe wari ukiri ufite uburenganzira bwo kubaho cyangwa kukwidegembya. Vrema Sankara ndagukunda cyane, aho uzwi uzabimenye. Namwe mwese bana b'u Rwanda bo muri FRN bagerageje gutanga ubuzima bwabo kugira ngo mubohore Abanyarwanda, niyo nzira mwifuzaga. Turabazirikana muri intwari z'u Rwanda. Ndabakunda cyane kandi reka dushimire n'abiguye ku rugamba rwa FPR, abavuye ku rugamba rwa XFR, abavuye ku rugamba rwo muri Congo. Mwese muri intwari zacu, muri intwari z'Abanyarwanda, muri intwari zacu, turabakunda cyane. Twizera ko ubu ikiguzi mwatanze cy'ubuzima bwanyu uyu munsi ni benshi bakaba baratabarutse. Twizera ko mu gihe kizaza Abanyarwanda bazabana mu moko ayo ari yo yose, mu bice byose by'ubuzima, kandi gusuzugurana no kwitana ba mwana bitarangira. Imana rero ibambwiye Yesu Kristo abane namwe uno mwaka 2027 wo kwibohoza, mumfashe umwaka wa 2028 azaba umwaka wo kwibohora. Turi kubaka u Rwanda rwiza umunyarwanda wese yibonamo. Imana rero ibangindire, ndabakunda cyane. Yesu Kristo abashyigikire mu byanyu, kandi dukomeze twigishe urukundo, ubumwe, ubwiyunge. Imana rero ibarinde. Murakoze.